ukanga ko bamwishyurira ishuri ryiza, uba wumva uri gutekereza iki? Jya ubitekereza uvuga uti se nk'uyu mwana ari uwanjye bakamufata gutya, kuko buri muntu wese ntabwo aba azi ejo hiwe hazaza uko hazaba hameze. Ejo n'ejo bundi hari n'ubwo uba uzi ngo uzarera umwana wawe kandi ugasanga ntabwo umurezi bitewe n'impamvu runaka, birashoboka. Ese abaye ari umwana wawe uri gufata gutya, ibyo bintu byagushimisha? Ibyo byose ubitekerezeho, ubyibazeho, ubifatire umwanzuro, wumve yuko ugomba kurera umwana w'umugabo wawe neza, cyangwa se wa mugabo wumve ko ugomba kurera umwana w'umugore wawe neza. Nongeye kubasuhuza kandi bifuriza gukomeza kugubwa neza, inshuti bakunze mudukunda mudukurikira umunsi ku munsi, twizeye ko meze neza cyane. Rero uyu munsi tugiye kuganira ku mpamvu zigera muri 5 cyangwa se kurenga zishobora gutuma urugo rusenyuka mu bantu bashatse cyangwa se mu bantu babana mu buzima bwa buri munsi. Murabizi yuko rero channel yacu nibagira inama kandi ibageza kuri byinshi mwifuza kwa mwageraho. Bikuvuga ngo rero iyo umugore n'umugabo babanye hari ibintu byinshi bagomba kwihanganira, cyane cyane iyo ushaka yuko murambana. Ikintu cya mbere kigomba gutuma urambana n'uwo mwashakanye no kugira ngo mubashe kurera abana banyu mwembi muri kumwe. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, kugira ngo abantu batazakubona ukundi kuntu. Buriya iyo usenye, iyo ushatse urugo rumwe ugashaka urundi ntabwo bisa neza, ariko ugize amahirwe ugasariza mu rugo rwawe aba ari sawa cyane. Rero no kuvuga ngo uyu munsi tugiye kureba izo mpamvu zagufasha muri ubwo buryo. Ikintu cya mbere rero ni ukumva yuko mugomba kujyana inama cyangwa se kugirana inama. Kugirana inama rero ni cya gihe iyo umuntu yakosheje ugomba kumugira inama kandi nawe ukabasha kukumva, kuko hari igihe ushaka kubwira umuntu wakoze ibi byagenze gutya, ariko ugasanga ntabwo ari kubyumva, ntabwo ari kumva ikosa ryiwe, ntabwo ari kumva ngo yakoze ibi n'ibi bitari byiza, ahubwo ugasanga akurushije amarimane, nyine ntabwo ari kukumva. Biba bisa rero nkaho uri kumena amazi mu rucaca. Biba bisaba kugira ngo niba mwembi babiri mwarashakanye mwumvikane, mubwire ati nyamuneka dore wagiye wakoresheje amafaranga menshi mu nzira zitari nziza, nawe akabasha kukumva akakubwira ati mugore wanjye cyangwa se mugabo wanjye, ibintu nakoze byanciyeho nk'umuntu, ntabwo nzagira gute, ntabwo nzabyongera. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, habaho kugira gute gukundana mwembi mu miryango. Cyane cyane iki kintu kirareba abagore, kubera ko abagore kenshi iyo ashatse mu muryango hari igihe ajya muri uwo muryango asanga agakunda famiye y'umugabo we, kandi agashaka ko umugabo akunda famiye yiwe. Ibyo bintu bikunda kuba ikibazo cyane mu bantu bashakanye. Ugasanga rero ngiye niba utankundiye famiye, nanjye gukunda iyawe biragoye, cyangwa se nkagerageza nk'umuntu nkagerageza gukunda iyawe ariko nabona uri kundebera famiye nabi, ugasanga nyine biri kumbabaza. Nagiye mbaha ingero nyinshi zigiye zitandukanye, nababwira ati hari ukuntu ushobora kugira ugasanga umugore ntakunda nyirabukwe, ntakunda baramukazi be, ntakunda barumuna b'umugabo cyangwa se bakuru b'umugabo, ndetse bashaka no kugira ngo baze muri urwo rugo ugasanga ntabwo abishaka. Cyangwa se umugabo yabwira umugore tutegura tujye gusura mama wanjye, ugasanga nta gitenge amuguriye ntaki, ariko yajya iwabo kwa nyina ugasanga aragira gute, aramugura igitenge, amugiriye ibiki. Ugomba kumenya ko ababyeyi bose ari bamwe kandi mwese baba barababyaye. Icyo kintu niba udashaka gusenya urugo rwawe, niba ushaka kubaka urugo rwawe neza, ugomba kumenya yuko icyo kintu ugomba kukigenderaho, ukamenya ngo njyewe ni umugabo wanjye mama we angana na mama wanjye, hanyuma noneho umugore nawe umumama we angana na mama wanjye, mwe bose mukafata nka mama wanyu, hanyuma noneho mukabitaho kimwe, apana kugira amarangamutima y'angura ni mama wawe, kuko mwe ababyeyi bose baba baragiye ku gise. Nta mubyeyi utajya ku gise, nta mubyeyi udahura n'uburyo n'ibintu bigiye bitandukanye umuntu ahura nabyo muri cya gihe cyo kwibaruka. Rero bivuze ngo nyina w'umuntu ugomba kumuha agaciro, nyina w'umuntu ugomba kumwitaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo ugomba kukizirikana. Ikindi kintu navugaho cya gatatu, no gukunda abana mwibarukanye. Naringiye kuvuga mu bundi buryo, ariko urumva yuko mu by'ukuri habamo kwibeshya, ariko abana mwabyaranye, abana mwibarukanye, mugomba kubakunda, ariko cyane
cyane cyane niba mwarashakanye muzi neza ko ushaka gushakana n'umugabo wawe kandi wenda yarabyaye hanze, aho ugasanga ufite amarangamutima yo kumva nawe ushaka gukunda umwana we, umwana we ntushaka kumurira, umwana we ntushaka ko yishyurirwa ishuri, umwana we ntushaka karya, umwana mbese nyine njye mba numva ibyo ngibyo nta rukundo ruba rurimo, kuko niba ukunda umuntu bya nyabyo ugomba kumenya neza ko agomba kwishima, kandi ntabwo ushobora kwishima ubona umwana wawe ababaye, sibyo? Niba ufashe kenshi, reka mbibwire abagore kuko abagore kenshi nibo bantu bijya bigarukaho, niba ufashe umwana w'umugabo wawe ukamwima ibiryo, ukamufata nabi, ukanga ko bamwishyurira ishuri ryiza, uba wumva uri gutekereza iki? Jya ubitekereza uvuga ute se nk'uyu mwana ari uwanjye bakamufata gutya? Kuko buri muntu wese ntabwo aba azi ejo hiwe hazaza uko hazaba hameze, ejo n'ejo bundi hari n'ubwo uba uzi ngo uzarera umwana wawe kandi ugasanga ntabwo umurezi bitewe n'impamvu runaka, birashoboka. Ese abaye ari umwana wawe uri gufata gutya, ibyo bintu byagushimisha? Ibyo byose ubitekerezeho, ubyibazeho, ubifatire umwanzuro, wumve yuko ugomba kurera umwana w'umugabo wawe neza, cyangwa se wa mugabo wumve ko ugomba kurera umwana w'umugore wawe neza. Abagore rimwe na rimwe hari igihe nyine usanga abana bashyiriweho na twa tuntu, ugasanga ni ibibazo byo kugira ngo azarere umwana w'umugabo we neza, kubera yuko umuntu w'umugabo baba baramuhumye amaso, ntabakita kuri wa mwana, ntabakigira gute. Ariko ikintu nakubwira ntashidikanya ni uko ayo maraso uri kwangiriza uwo muziranenge Imana izamukubaza, kandi ibi bintu byose dukora bizagira iherezo. Iherezo, iryo herezo tubitinye, iryo herezo tumenye ngo Imana yonyine niyo izi uko izagira gute, izabyanzura. Icyo ngicyo rero numara kucyumva uzagiha agaciro, kandi uzamenya yuko ibintu bigomba kugenda neza. Ikindi kintu nakubwira ni uko ugomba kwiga kubana neza n'uwo mwashakanye, ukamenya neza ko niba afite ingeso runaka, ntabwo umuntu ari marayika. Icyo Mana yo mu ijuru mucyumve nk'ukuri, ntabwo umuntu ari marayika. Umuntu arakosa, ubundi tuzi yuko umuntu agira akote ebyiri, akote mbi, akote mbi ni nziza, sorry. Ni ukuvuga ngo rero ibyiza ibibi byose bigendana n'umuntu. Hari aho ushobora kumbona nabi, hari aho ushobora kumbona mu yindi shusho, ariko mu by'ukuri byanga byakunda ugomba kumenya kuvuga ati uyu muntu ni umuntu nyine, ibyo bintu byabayeho, nta kindi kintu nabirenzaho. Niba yakoze ikosa reka ngihanganire, kuko nta kundi kuntu nabigenze, yakoze ikosa byabaye, sibyo? So rero ni ukuvuga ngo izo nama nimuzigenderaho, hari ibintu byinshi zizabafasha, muzubaka urugo rwanyu neza, muzabaho neza, ndetse bizanatuma murambana kurusha uko mwabitekerezaga. Komeze rero mwumve inama zacu, komeze mugire ibihe byiza, turakunda cyane. Bye.